Riri yakoraga akazi ko guseriva muri resitora, nuko umunsi umwe ari mu kazi haza umugabo witwaga Greenfield. Yari umugabo w'umukire, nuko amuzaniye amazi kubw'impanuka ayamena ku meza, amazi agwa mu bitabo by'umugabo yari afite. Ati rwose mbabarira boss we, mbabarira pe. Umugabo ati ceceka aho ngaho se nkuraho n'ibyo biganza byawe. Umukobwa atari ko rwose mbabarira ibintu byose ngiye kubitunganya, yari impanuka nyihanganira. Umugabo ati rwose izo mbabazi zawe urimo nsaba nta mwangiye mfite wo kuzitaho. Ubu ngubu ngiye kubibwira manager wawe kwirukane none ahangaha. Ariko nyihanganira rwose ndakwinginze, ndaza kubitunganya bishyire ku murongo. Umugabo ati ceceka se vuba, nta n'ikintu ngendo njya no kuvugana nawe ahubwo. Ati ntacyo ndavugana nawe ahubwo ubu ngubu ndeka nishakire umuboss mbimubwire ubundi tukwirukane. Bakiri muri ibyo ngibyo umuboss wa Riri yarahingutse aza avuga ati rwose umva Mr Green, ndakwinginze twaje kugushimira ko waje ahangaha, ariko rwose ihangane ku byabaye. Umugabo ati ahubwo we mbwira ukuntu uno museriveze wawe rwose yitwara gutya agakora ibintu nk'ibi ngibi imbere y'abantu, akagenda amena amazi mu mpapuro zabo ngo ari kubaseriva. Boss ati rwose utubabarire cyane ku bibaye nyakubahwa, kuva ari ahangaha noneho reka abyiteho ahakosore abikore neza. Umugabo ati rwose noneho vuba vuba ngaho sukura no meza uyahanagure biriya bintu ukoze rwose. Umugabo ati ibyo ntabwo bihagije, ngiye ntabwo nabyemera, ndagira ngo uyu mukobwa wawe abanza azavuge ngo ndi umukozi w'imburamumaro, avuga ngo ndi umuseriveze w'imburamumaro kandi abivuge cyane. Umugabo yarirataga ari umukire, ariko umukobwa arimo yirataho ntabwo azi ko ari umusheri w'umuhungu we. Wowe uzagira neza wigendere kuko ntabwo ubuze uhuye nawe uwo ari we cyangwa aho muzahurira ubutaha. Umukobwa ati ntabwo nabikora, ntabwo nakwemera kwituka ngiye ngo ndi umuntu utagize icyo maze. Umugabo arangije abwira boss ati ariko urashaka ko abakiriya bose buno mujyi bazajya baza hano, cyangwa uragira ngo kano karesitora kayimite nkagura none ahangaha kubera agasuzuguro k'umukobwa wawe? Uyu mukobwa wawe natabikora ngo avuge ngo ni umuseriveze w'imburamumaro, nanjye no resitora yose ndayigura kandi uhita uyibagirwa, kandi ngiye ibi ngibi bishobora kuba nabikora mpamagaye rimwe gusa. Nuko boss arabyumva arangira aravuga ati rwose boss ibyo bintu urimo uravuga ndabyumvise, ati noneho wa mukobwa we rwose bikore, vuga ngo ndi umukozi w'imburamumaro ntacyo maze. Nuko Riri abyibazaho arangira aravuga ati ntabwo mbikora. Umugabo atari ko se katabivuga n'igipfamatwe noneho se ntagire vuba se, ati usika ndashaka kubivuga we. Ese birabaza kwituka, ukituka mu maso y'abantu kandi noneho ukituka ari abantu bari no kugushyiraho imbaraga. Ushobora kuba uri kwiganeza ukavuga uti rwose ngiyewe nkurikije ibintu ugenda nkora ndabona nta kintu maze, ariko ntihakazagira umuntu ubikwita. Nuko umukobwa aravuze ati rwose ndi umuhereza ariko w'imburamumaro. Umugabo ati noneho rero ndabona yanze kubivuga neza, reka tumwirukane none ahangaha. Ese ubuzima buragorana, hari ukuntu umuntu abona akazi ariko akagahuriramo n'ibigeragezo, ugasanga ba boss bamwinjisheho cyangwa se mu rugo bamwinjisheho cyangwa se n'abakozi baramurwanyije. Ndi nawe niko byamugendekeye, umukiriya yamwitendetseho. Nuko aravuga ati rwose ngende umuhereza w'imburamumaro, kandi abivuga cyane kubera inzara, ntabwo ashaka ko bamwirukana ngo ajye kwicwa n'inzara. Umugabo atari ko kuri murabivuga wiyongorera avuga cyane ku buryo buri wese hano yumva kuri umuntu utagize icyo umaze, kandi disi ari umukobwa mwiza. Ati rwose ndi umukozi w'imburamumaro, ndi umuhereza w'imburamumaro, ndi umuseriveze w'imburamumaro cyangwa se umuseriveri uko mwabyita kose. Umugabo ati rwose noneho ndumva ubaye umukobwa mwiza pe, ati noneho reka abe yagira ikintu akora kuva yamaze kuvuga ko ari umuntu w'imburamumaro. Nuko umugabo n'ubundi ntago yanyuzwe, yahise yishyura udufaranga arigendera. Bose aramwenyega ati ariko ihanganira tukwice ikiru uyu munsi ntuwishyure, ariko wenda ubutaha uzatubera umukiriya mwiza. Umugabo aranga arigendera ati rwose ihangane wemere kwica ikiru kwacu. Umugabo arigendera, yari umwirasi ariko ntago azi ko ibintu akoze atesha agaciro umukobwa, yari kubikorera umukazana we. Umukobwa akundanaga n'umuhungu w'uno mugabo, nuko disiriri nawe yasigaye arira kubera umugabo atumye yituka yitesha agaciro imbere y'abantu kandi hejuru y'impanuka atagizemo uruhare.
ariko wowe uzajya uba abantu bose, abo uzi n'abo utazi, kuko ntabwo uzi aho muzahurira. Umunsi umwe bari mu rugo, umugabo yaje kwitegura umushyitsi. Umuhungu we yari yabwiye ati ngiye ndaza kubazanira umusheri wanjye mubereke. Reka turebe natwe uko byagenze. Umugore atangira rero atunganya umugabo amubwira ati umuhungu wacu agiye kutwereka umufiance we. Ndumva uyu munsi ari w'ibyishimo. Tuse mugabo wanjye urabyishimiye se? Umugabo ati ndabyishimiye, niba papa we ari umukire akaba bagenda bamwita bosi, nanjye ibyo ndumva rwose ndaza kubyishimira. Umugabo yari umukene aza gukire kubera amafaranga yagiye nawe ahinduka umuntu w'umwirasi. Burara ukuntu umuntu aba yari umukene ariko ko agenda akira akagenda akandagira abo yasize inyuma, ariko wowe ntuzabikore, natwe kandi ntabyo tuzakora. Umugabo ati ndishimye rero rwose, nizeye ko umuhungu wanjye nawe yagiye kurambagiza mu bakire, ariko namaze kubabwira ko umukobwa bahuye akamutuka akamutesha agaciro niwe mufiance w'umuhungu we. Nuko umugore abwira umugabo we ati rero buri ikintu cy'ingenzi cyonyine gusa nuko umuhungu wacu yari kumwe n'umuntu akunda iby'amafaranga, njye ntabwo aribyo nitaho. Arangije abwira umugabo we ati rwose ntuze kuba umwana mubi, ntuze kuba umuswa imbere y'umuhungu wacu. Umugabo ati rwose ndaza nanjye kuba nabireba. Bakiri aho ngaho umuhungu wabo aba arahamagaye, yitwaga Edouard. Ati rwose papa na mama twaje mbazaniye umusheri ngiye kumubereka. Ati rwose uyu nguyu mureba ni Lili, ni umufiance wanjye. Lili yarahingutse ariko abona umugabo aramuzi, abona hari ahantu bigeze guhurira ahantu arimo amutesha agaciro. Umugabo nawe abona aramuzi, umva amagambo. Umuhungu ati ariko se muraziranye noneho ko nduzi muri kurebana nk'abantu baziranye? Umukobwa ati ni ukuri turaziranye, twese guhura tugira n'ibihe bibi cyane, tugira n'ibihe bitazibagirana. Nuko umugabo arangije avuga ati ni ibiki urimo, wagiye mu biki, nuhuri ushaka kuba washakana n'uno muntu umuhereza w'imburamumaro? Umukobwa ati rwose ndakeka ko ntakabaye ngiye mpura nawe, kubera ko ibintu urimo uravuga urabizi neza ko ariwe wantegetse kubivuga, njye ntabyo nigeze nshaka kuvuga. Umugabo yanga ko umukobwa yisobanura, ati ahubwo niwe wabyivugiye urabyiyita, none rero ntago njye nakwemera muri uru rugo. Lili yatangiye kumirwa, ndetse na Edouard umuhungu we nawe atangira kumirwa. Umugabo arangije aravuga ati rero mve Edouard, njyewe ndakuretse niba ugiye kuba washaka uno mukozi w'umuseriveze muri resitora. Umusore ati rwose uyu nguyu ntago ari umuhereza wo muri resitora, ni umukunzi wanjye uhuye n'umutima wanjye. Umugabo ati byose abikura aho ngaho vuba, wavuze ko ari umuntu wapfuye wigendera se, umuntu w'umukene, njyewe urumva yakundana n'umuhungu wanjye nkabyemera? Umugore w'umugabo aravuga ati ariko mukunzi koko watuje ukicara, ko uyu munsi wari umunsi wo kwiranga twereka umusheri, none ka bihindutse ibitutsi, wambabariye koko? Umugore aravuga. Nuko umugabo yatekereje ibyo umugore amubwiye, arangije aravuga ati reka noneho nicare, ntakunda ariko rwose uyu mukobwa ntago namwemera, ni umukene kandi twebwe turi abakire. Uwo mugabo kunyana atoteza abantu yikozeho abikorera umukunzi w'umuhungu we, umukazana we. Umugore araza ati rata Lili, njyewe nishimiye kukubona. Umukobwa nawe ati nanjye nishimiye kukubona mubyeyi, rwose nimwicare mugubwe neza, umugabo wanjye ibigambo bye ntimubyiteho. Umugore ati noneho nimumbwire ubundi mwebwe mwahuriye hehe, ahantu mwahuriye hatumye mutangira gutukana mukibonana? Ko mbizi ko Edouard ari umuntu uri mu rukundo neza, uzi gukunda. Byagenze gute kugira ngo ajye gukundana n'umuntu namuzana hano papa wa mwange? Umugabo ati baratasaba yakumbwira wose, ahubwo mumaranye amezi angahe muri mu rukundo? Umukobwa ati urashaka kutubaza icyo aho ngaho, urashaka kuvuga icyo aho ngaho? Umugabo ati ndashaka kuvuga niba koko umuhungu wanjye aba yarafashe umwanzuro wo kuba yashaka umuntu w'umuhereza wo muri resitora, cyangwa se ashobora kuba ari we wagiye umwishinza akaba yagutera inda, none ukaba ushaka kuyimugerekaho, ugatuma umuhungu wanjye gushinga urugo atanabiteguye. Ushobora gusanga harimo ibintu bibi pe. Nuko Edouard aravuga ati rero mva mubyeyi. Edouard ataragira icyo avuga, umubyeyi arangije asinya sheke ahereza umuhungu ati bihereza ako gakobwa vuba kagende, niba waranagateye inda kazajye kuyirera, kazajye kugwa iyo ntazi.
umubyeyi ati ayo ni amafaranga menshi cyane ngiye nguhaye utigeze ubona mu buzima bwawe, ngaho mujyane muhereze yigendera, reka tureke tugire amahoro. Umva wa mukobwa we uziyiteho, wite no ku mwana utwite rwose. Ariko umugabo yarimo abeshyira umukobwa nta nubwo aratwite. Riri ati rero ngiye ntabwo nkeneye ayo mafaranga y'umwanda yanyu, kuko namwe rwose mufite umutima mubi n'amafaranga yanyu nta muntu yagira icyo amarira, kandi reka nigendere nsohoke muri uru rugo nigendere. Umugabo ati rwose ibyo bintu urimo nukora isohoka tuvire mu rugo, uru rugo n'ubundi rusanga rufite abakozi, nta mukozi w'ino dushaka. Nuko Riri yarasohotse arigendera. Edouard aramubwira ati rero ihangane uretse kugenda. Umukobwa ati none se kubera iki uragira ngo ne kugenda ngire ne kuruzi papa wawe yanyanze? Umuhungu ati birashoboka ko na papa wanjye atari byo yabashaka kuvuga, ahari ushobora gusanga yaragize umunsi mubi icyo gihe mwari mwahuye, cyangwa se akaba afite umunsi mubi uno munsi. Umukobwa atari ko ushaka kumurengera ibyo yavuze n'ibyo yakoze wowe urabizi. Yavuze ibintu by'umwanda kuri ngewe gusa nta kintu kizima yigeze avuga, none urimo uramurengera. Ati rwose urakoze, fata impeta ya fiance wari waranyambitse, ntago ushaka kugira ikintu mpuriraho n'umuryango wanyu. Umukobwa ati ari umukobwa mwiza, ariko umusaza barahuye aramutoteza atitaye ku bwiza bwe, ateye ko kandi yakabaye nawe afite umwana nk'uwo nguwo, cyangwa se yakabagira umukazana nk'uwo nguwo, ariko byari ukuri yari umukazana we. Nuko rero disi yarigendeye. Umuhungu arangije abwira se ati rwose ibintu papa yunkoreye ntago ngiye mbyishimiye. Umubyeyi atari kumva muhungu wanjye tuza, ndagira ngo uzagire ubuzima bwiza, ndagira ngo uzashake mu bakire, ndagushakira ubuzima bwiza bw'ahazaza, ubuzima bufite amafaranga. Nuko umubyeyi yakoreho telefone atangira kwereka umuhungu ati reba muri iyo telefone yanjye mfite, uyu nguyu ni umukobwa w'umukire witwa Emili, acuruza amapeteroli, n'umukobwa usorana atari mwiza, dore n'abandi benshi cyane. Uyu nawe agira banki afite umukobwa, kandi sha nushaka mu bakire nawe bazakubaha, uzagira n'amafaranga menshi cyane. Ariko umugabo disi nubwo yirata gutya nawe yavuye mu bukene. Nuko umuhungu aravuga ati rero ntutekereze ibyo ngibyo ngiye ntaba ari byo untekereza, ntago buri umuntu ahitamo umugore bazabana kubera amafaranga afite, cyangwa se kubera afite ababyeyi b'abakire, ahubwo buri kintu cy'ingenzi uhitamo uwo muzabana ugendeye ku mutima we, ugendeye ku kuntu ubona azakubera umugore mwiza n'ubwiza afite. Umugabo ati rero ibyo urimo urambwira mwana wanjye ntago ngiye mbyitayeho, kandi icyo nitayeho nuko nizeye ko wumvisha ibyo nakubwiye ukazashaka umwana wo mu bakire. Nuko umuhungu aramubwira ati ariko ubundi uzi urukundo icyo ari cyo? Rwose ndabona pe umutima nama ushobora kuba warapfuye burundu. Umugabo ati noneho nyumva rero umuhungu wanjye, ndagutegetse umuhungu wanjye azashyingiranwa n'umukobwa uvuka mu miryango y'abakire. Byo kuvuga ngo urukundo ngo warakunze ngo urashaka guhitamo umuntu ugendeye ku marangamutima yawe, ntabyo nitayeho, njye nitaye ku mafaranga. Umubyeyi atari ko si ibyo bintu wabyumvise. Umuhungu aramubwira ati rero niba yifuza ko umuhungu bazashaka umukobwa mu bakire, njye ntago nzabikora, ndashaka kuzashyingiranwa n'umuntu njye nkunda. Umugabo ati noneho niba ari ibyo ngibyo ushaka nsohokera nayo mu nzu wigendere. Umuhungu ati rwose ntago nategereza kuba nakwigendera, ibyo bintu ntago mbikeneye, njye icyo nkeneye ni ukuzashakana n'umuntu nikundiye. Ndashaka kuzagira urugo rwiza, ndashaka kuzagira ibyishimo mu rushako, ntabwo ushaka kuzagira ibifaranga birimo agahinda ntacyo bimaze, kandi amafaranga umuntu yanashaka n'ayandi. Umuhungu ati rwose mamayi nawe umbabarire, reka nigendere, reka njye kwishakira ubuzima bwanjye, ariko nzishakira umuntu nkunze. Nuko umubyeyi nawe w'umugore yasigaye byamucanze, yiburiye umukazana yari yikundiye, yiburiye n'umuhungu yibyariye kubera umugabo we ukunda amafaranga cyane. Nuko arangije yitegereza umugabo we. Umugabo ati se urimo urashaka kumbwira iki wowe? Bwarije bumaze kwira, umugore aragenda ategurira umugabo we amafunguro, ariko nawe ashaka gahunda yo kumuta ngo nawe yigendere, ntago yakwemera kubana n'umugabo ukunda amafaranga kurusha abantu. Umugabo atita ku rukundo, umugore nawe yaravuze ati nanjye ntago namwemera. Nuko yazanye amafunguro nk'akundaga kumutegurira bakiri mu buri fiançaye,
kandi amutegurira amafunguro y'abakene ayo bakundaga kurya bagikundana kugira ngo amwibutse ibihe baciyemo byose. Nuko umugore aramwigira, umva amagambo yamubwiye ati ngenzanye ibiri rwose by'abakene kandi n'ibiryo wakundaga kurya cya gihe buri mugoroba ubwo twari turi kumwe tugikundana ukiri umusore nanjye nkiri umukobwa, kandi nabiguteguriraga buri mugoroba. Icyo gihe ndagira ngo nkwibutse ko wakoraga akazi k'ubusekirite, warariraga kuri karabu, abakire bose bakajya baza bari kurya inkoko, wowe urebera uhagaze hari uri kubacungira umutekano, nanjye nkajya nkuzanira tuno dufunguro ukaturya kandi ukaturya n'umutima mwiza wishimye. Umugabo ati rwose ibyo bintu witangira kuba wabinyibutsa biriya n'ibihe bikomeye cyane nagiye nyuramo. Umugore aramubwira ati reka mbikwibutse, ese ngewe icyo gihe nakoraga iki? Umugabo burya asubiza, gira ubuzima nawe abagenda bagezaho akabona gakuru kugira ngo tugende tumenya ubuzima bw'urukundo, ikintu gishobora gutuma urukundo rugenda neza gishobora gutuma rugenda nabi, ndetse buriya n'ibanga ry'urukundo ko atari ubukire ahubwo ibanga ry'urukundo ari umutima mwiza. Nawe niba utarakana subscribe wabikora none ahangaha kugira ngo twibanire twaguke tugire umuryango mugari. Nawe niho wakoraga icyo gihe kandi nibwo wankunze, nane nkajya nkuzanira tuno turyo kugira ngo nkwibutse ko ariho twahuriye kandi hari mu bukene. Icyo gihe warambonye urankunda rwose kandi unkunda by'ukuri. Icyo gihe wankunze nk'umuntu, ntabwo wankunze nk'umunyamafaranga, ntabwo wankunze wamaze kumenya ababyeyi mfite ko bakize cyangwa ko bakinnye, wankundiye ko wambonye kandi icyo gihe nta kintu nari mfite. Umugore ati urabyibuka byose se? Kandi icyo gihe ntabwo witaye ku mafaranga nari mfite, ariko ubu ngubu nakubonye utuka umwana w'umukobwa kandi akora akazi gasa neza nako nanjye nakoraga icyo gihe. Umugore arimo aravuga, none ndagira nkubwire ngo wishe n'amarangamutima y'umuhungu wawe yose neza neza urayarangiza. Umugabo ati rero ndira nkubwire ko uno muhungu wacu ubuzima bwe buzarangirira mu butindi gusa, ntabwo azigera akira naramuka ashatse umukobwa nk'uriya wo mu bakene. Umugore ati mva mugabo wanjye rero Green Kevin nkubwire, buriya umugabo mwiza ntago akeneye ikofi ibyibushye kugira ngo abe yaba umugabo mwiza. Kugira ngo umuhungu wawe azabe umugabo mwiza ntabwo bisaba ko yaba afite ikofi ibyibushye, icyo akeneye cyonyine gusa ni umutima w'urukundo kandi nanone umutima ufite umukunzi mwiza. Umugabo arimo arumva. Umugore arangije aramubwira ati rero biragaragara nkaho wibagiwe ibintu byose, aho twahuriye, uko twari abakene, icyo wankundiye n'icyo nagukundiye, nta mafaranga wari ufite. Umugore arakomeza amubwira ati rero ntago nanjye nifuza kugumana n'umugabo ushyira amafaranga imbere y'ibintu byose. Umugabo ati rwose umbabarire ntago ari byo nashaka kuvuga, njye ndacyari umugabo nka wa wundi wagukundaga kuva kera. Umugore ati ibyo ngibyo urimo urambeshya, ntago ndimo ndabimenya, nta nubwo ngubu ndimo ndagusobanukirwa, warahindutse. Umugabo njye nakunze yari umugabo mwiza, yambaraga imyenda y'abusekirite kandi rwose nabaga nishimye buri gihe, buri mugoroba iyo nabaga ndi mu kazi nabaje kurara izamu tukihurira. Icyo gihe twasangiraga ibiryo by'abakene, nibyo nari nkuzaniye kugira ngo nkwibutse ibyatubayeho byose mu rukundo rwacu. None ubu ngubu rero reka nanjye ngusige nigendere dutandukane, ntabwo nabana n'umugabo ukunda amafaranga gutyo udaha agaciro abantu. Nuko umugore asohotse arigendera asiga umugabo wenyine mu nzu, nawe agiye kwishakira ubuzima bwe. Nubwo ashaje ntabwo yakwemera umugabo ukunda amafaranga hato nawe atazamugurisha. Nuko umugabo yasigaye abitekerezaho, yumva inama z'umugore ziri kumukora ahantu, zimwibukije ibintu byose yari yaribagiwe kubera gukira. Nawe buriya nukira ntugajye ukandagira abasize inyuma, ndetse kandi ntukibagirwe n'aho wavuye. Nuko umugabo yitegereje ibiryo umugore yaramuzaniye kuko yumva byose arabyibutse. Aravuga ati ibiryo by'agafiriti n'akagati nibyo nakundaga kurya inzara yanyishe, uyu mukobwa nibyo yakundaga kujya nzanira buri gihe, nuko tuza kwisanga twarikundaniye. Edouard nawe yavuye iwabo arangije ajya gusaba akazi muri ya resitora umukobwa Lili yakoragamo kugira ngo bajye bihoranira. Nuko Lili arimo agenda ari mu kazi abakubite na Edouard ati yowe umbabarire pe. Arebye asanga ni Edouard. None se Edouard wowe uri hano urahakora iki kandi? Sohoka ngaha rwose ntabwo nifuza kukubona mu buzima bwanjye. Edouard ati rero buriya kubw'ibyago byawe ugomba kuzajya umbona buri gihe, ahubwo noneho kubera ko ubu ngubu usigaye nkora ahantu nanjye ndi umuseriveri w'aha ngaha, wabonye se ko nambaye n'imyenda yaho.
umukobwa ati none se urimo urashaka kuvuga ibiki aho ngaho? Edouard ati umbabarire, ntago ngiye meze nka papa wanjye, ntago nitaye ku cyo naba nkora cyose, ntago nitaye ku mafaranga ayo ari yo yose, icyo nitayeho ni wowe wenyine Lili, we twakundanye. Nasize inzu y'iwacu, nsiga n'ababyeyi banjye, nsiga n'amafaranga yabo. Icyo nifuza ni ugukorera ubuzima bwanjye nkigenga, ubundi ngahindura ubuzima bwanjye kandi nkazaba ndi kumwe nawe ubuzima bwanjye bwose. Edouard arimo aravuga, nahinduye ubuzima bwanjye kugira ngo ndebe ko urukundo rwanjye nawe narugarura tugasubira ku murongo. Ubu ngubu rero nta hantu nzajya turi kumwe ahangaha, tuzajya dukorana ahangaha. Nuko rero disi yumvise yishimye ku mukunzi wa kimukunda by'ukuri. Bakiri muri ibyo ngibyo umugabo araza arabwira ati rero hari abakiriya baje, muza mu baserivinge, mubahereze rwose kandi mukora akazi neza. Dore bari ku meza 12 kandi mwese mugende mu basavinge vuba. Nuko baje kugenda bajya kureba abo bashyitsi. Bagezeyo basanga n'ababyeyi babo baje muri ya resitora. Bari bazi ko ariho rirakora ariko ntago bari bazi ko umuhungu wabo ari hakora. Bashaka ko babona Lili kugira ngo bamusabe imbabazi z'ibyo bamukoreye byose. Kubw'ibyago byabo basanga n'umuhungu wabo nawe ntihasigaye akora. Ati rwose none se murifuza icyo babyeyi bacu? Nuko barangije papa w'umusore aramubwira ati rwose umuhungu wacu hari ikintu dushaka kukubwira. Umuhungu ati ariko se ko twatandukanye ko mubizi ko umukobwa wanjye mwamwise imbura mu maro, ubu ngubu tukaba turi abantu rwose twibereye kuri zero, muradushakaho iki? Mutureke. Umubyeyi ati oya, mama wawe yamannye kandi numvise ubu ngubu nagarutse. Umuhungu arababwira ati rero ntacyo mwebwe rwose twavugana naricyo turi bubasavinge, mushaka abandi abaserivu. Umubyeyi ati ariko umuhungu wacu uretse ihangane, reka papa wavuge, hari ikintu ashaka kukubwira kandi gikomeye cyane mwana wacu. Umubyeyi yari umubyeyi w'umuhanga kandi w'abana agaciro. Nuko umugabo araza rero ati muhungu wacu, Lili nawe yarahingutse aramubwira ati rwose umva nawe Lili, ntabwo uri umuserivese w'imbura mu maro nkuko nagutegetse ngo ubivuge kandi ubivuge cyane, ahubwo ni ngiye mu papa w'imbura mu maro. Reka nanjye mbisakuze cyane nkuko nabigutegetse. Nuko umubyeyi yarasakuje muri resitora yose ati bantu bose nimutega amatwi mu nyumve, nanjye ndi umubyeyi w'imbura mu maro, ndi umupapa w'imbura mu maro. Nuko umuhungu aramubwira ati rwose reka gusakuza. Umubyeyi aravuga ati nanjye banagira nkubwire ko nakoze akazi k'igisekirite ndinda resitora nk'iyi ngiyi, n'agakarabu abantu bazaga kubyina no kurya yabo ndebera. Kandi icyo gihe nanjye numvaga abantu rwose baza kurya yabo badaha agaciro abantu, bansuzugura, numvaga ari abantu batagize icyo bamaze. None nanjye nahindutse aba umuntu nk'abo ngabo. Amafaranga ni mabi, ashobora guhindura umuntu uko atarari. Umupapa arakomeza ati buriya nibagiwe ikintu cy'ingenzi kandi ikintu cy'ingirakamaro mu buzima bw'abantu. Edouard atega amatwi ndetse na Lili. Nibagiwe ko urukundo ari ikintu cy'ingenzi cyane, kandi nanone mwebwe mwembi bana bacu mwatwibukije ikintu gikomeye cyane, ndetse n'umugore wanjye nawe yarabinyibukije. Nibutse ko amarangamutima yayo ikintu cy'ingenzi ku buzima bwanyu n'urukundo rwanyu. Nibutse ko umugabo mwiza ndetse n'umugore mwiza ntago akeneye kuba afite ikofi ibyimbye, afite konti iriho amafaranga menshi. Icyo akeneye ni kuba afite umutima w'urukundo kandi akagira n'umukunzi mwiza. None kandi ibyo ngibyo ndabizi murabifite, mufite umutima w'urukundo, mufite n'abakunzi beza, mwese murakundana. Nuko umubyeyi aramubwira ati ariko babwire ko twabemeye, ko Lili twamwemeye. Umugabo arakomeza ati rero ndagira ngo mwese mwibere hamwe, mushakane mukore ukwe, kandi nizeye ko kubana kwanyu bizatubera umugisha. Nuko Edouard ndetse na Lili bagiye mu byishimo ko ababyeyi bisubiyeho, bakaba bemera urukundo rwabo. Umugabo arangije arabwira ati rwose tuzabafasha munakore n'ubukwe musezerane mu mahoro, kandi ndagira ngo noneho komande mugiye kudukorera, mudukorere ibiryo byo mu bakene, ibiryo umugore wanjye yakundaga kumpa tugikundana nkiri umusekirite. Utuntu tw'udufiriti, akantu k'agasambusa n'udukeke. Nuko ibyishimo byongeye gutaha mu muryango, urukundo ruratsinda. Umugore asubirana n'umugabo we, ndetse na Edouard asubirana na Lili noneho ku mugaragaro n'ababyeyi babyemeye. Nawe buri uzajya urwanira urukundo rwawe utitaye ku magambo y'ababyeyi, ndetse kandi uzakunda umuntu utitaye ku mafaranga ye cyangwa se ku bukene bwe, kuko ibyo ngibyo ntaho bihurira n'ibyishimo mu rukundo cyangwa mu rushako. Icyambere ni ukukunda umuntu uko ari, naho ugize ikindi kintu ureberaho byose birapfa. Ndetse niyo ugize ikindi kintu witwaza ugiye kurambagiza cyangwa gutereta nabwo birapfa.
kuko icyo kintu witwaje gishize ibyanyu byose bisubira habi. Niyo mpamvu usanga abantu benshi cyane bajya mu rukundo hashira igihe bagatandukana, nuko akenshi ibyo bashingiyeho bari ibintu bishira, cyangwa se ugasanga ibyo umuntu yitwaje agiye kurambagiza cyangwa gutereta ni ibintu bishira, ariko umutima ukunda n'urukundo ntabwo byo bizigera bishira. Ku myaka yose umuntu yaba afite urukundo bakirufite, ndetse kandi n'umutima ukunda bakiwufite. Nawe reba kano gafilime turagusuje cyane kandi twifuje kugira urukundo rwiza. Twibutse ko iyi ngiyi ari Gira Ubuzima TV, niba utarakanda subscribe wabikora nonaha. Bye bye naho ubutaha, turabakunda cyane.